umuntu arongoye umuntu amaze kumurongora nago inchingano zivuyemo agomba kuzirengera ubwo se nubugabo nububwa mwarangiza mwabara gutereka inzanwa zanyu ngo wambaye niti se cyangwa nipanaro yikoboyi ugashona kenda keza gapira keza gashati warangiza ukavuga ngo uri umuntu w'umugabo uri umugabo kisi utabashije gufasha umugore wawe umugore wawe yabyaye umwana nugere cy'amashuri kikagera ukubura n'umuntu wagufata wagufasha ngo ubone minerivari ibintu byose ukipapa ukimama ukibaza gute uyu mugabo agutera inda mani mwarishimanye mwarakoranye buri kimwe mani yarangiza akaguterera nari kucamari cyakoze ikintu nasabira abagabo abantu bakora nk'iby'imana ikibana n'imbobo z'abagabo ntabwo ari abagabo ariko nanone ukavuga ngo si umwana we samwima papa manuka burantu bimerefanisha nicyo kintu cy'imbobo nibyo njya nivugira ukifata ukagenda urumva ukifata ukagenda ugafata umwana w'abandi w'umukobwa ukajya kumutereta uri inyana y'imbwa uri umukaritasi nta kintu wifitiye nta kintu wibereyeho ugafata umwana w'abandi ngo mu gihe mu rukundo warangiza ukamushukashuka ejo warangiza ukamutera inda ari byo by'ibingibi bivamo mu kuba uyu nguyu afite agahinda ubona ari kurira yesi reka nongere ngo hahe ikaze ukomeza gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi wowe ukoze sabusikaribu ndagushimiye ndetse nawe utarayikora iki nicyo gihe ngo uyikore kanda subscribe like share ndetse na comment kugira ngo ukurikirane ibiganiro byacu dukora cyangwa se udushya tugenda tubagerezaho buri munsi 5 ku 5 kuri uyu munsi wa none rero twabazaniye abantu b'ibyamamara abasitari abakobwa beza abahungu b'ibyuki b'amaboga bateruye bafite n'ibere bro niwanezule mwanyweye amata baravuga ngo wanyweye amata bakongera bakavuga muponyinya ati undi wavuze ngo muponyinya mbarumva ari nk'igisukari bavuze ngo numpe kuri eyi sawa twakomye muponyinya nyine ntabwo mbizi nagira imisatsi mike nagira imisatsi mike oya asefani wageraga kubeshya ngo uracyari umwana ndacyari umwana umwana gute se imyaka 24 mfite dore ko ribu bakifunga ribu nagiye kumva numva bazanye amakuru kuri noza umufani w'imyaka 24 nimba imyaka yanjye barayikuye byarantunguye reka bakuzi neza ejo bundi nzagira aniveriseri ndabinginze muzankorereyo da nk'abafana banjye n'abanzi banjye nanjye kuri 25 z'ukwa 12 nzagira aniveriseri njye mumva njye nta by'amaniveriseri ntago mara ngo njye ufite umugabo nona ndamufite cyangwa uri kumushaka umukecuru aragumuwe harya bavuga ngo iki nawe babwiye ngo nimusenge imana izabaye ibintu byose mukeneye na mukecuru wabonye urubyaro musenge cyane na mukecuru toni atayari ngo hari umuntu utangiye ngo kumuvugisha ngo bizake toni ngiye mudashaka kubaza ko wiyita umukecuru oya ngo akunga karyoshye ngo niko karyoshye kagashaje niko karyoshye imboga gashaje niko karyoshye imboga ibyo bintu ujye ubimenya njya mbyumva tu toni nawe arabizi sha impamvu gute mani bakunda kuyita umukecuru oya ntihakajya hagira umuntu akwita umukecuru toni mani mani ya mama ihangane sheri ntabwo uri umukecuru mama uracyari muto uracyari muto wawe nubwo wafashe nimero yawe akavuga ngo agiye kukwandikira ntabwo ari uko yabonye ko ushaje reka buri wese mwabagabo mwe muri aho ngaho aho tutazi ariko muhari mukurikiranye iki kiganiro ubwo nyine mugire icyo mwibwira toni ni mwiza ni umukobwa mwiza ukiri mutoya ntabwo afite imyaka myinshi ubona ntabwo uri umukecuru
aracyari muto wa nanjye nubwo nabyaye birirwa abantu ngo ndi indaya ngo byayenze guta ariko ndu mubyeyi ndabizi neza ko nabyaye ndu mubyeyi ndaniyubaha nka niyubahiye izindi nago nago ndi amukobwa wirirwa usamara hirya no hino mu bahungu no ndo muno yuba oya nibyo vrema ntugerageje kunereta cyangwa ije akabivamo of course ariko nirinda kuba na umuri wanjye kuko nasinye ko nzongera kuryamara n'umuhungu ari uko mbana nawe yaragiye kubyereka ababyeyi banjye kandi akabaza kamatsi kuva wavuga umaze kuryamana n'abahungu bangahe yowe ni batatu batatu gusafa ni ego kuko uwa mbere ni wowe uko ako ndi abana bari gifite imyaka 10 ngahe wako ni bwana bukine tujye uwo numwe uwa kabiri ni wowe bita madimba twakudanye bwa mbere uwa gatatu ni wowe bita breze nabyaranye nawe sasa wagusujuye muri abo ngabo no nyine niko twari tukira abana niko navuga imyaka 10 nabo ngabo imyaka 10 se yaragusujuye ugasurumba batanze imyaka 10 kumbi bakora ibintu kwa ko ndabana babo imyaka 10 bakina mu byabana nkuko ikagenda neza ngo nyine se niba ari umuntu bwa ndeje bwa mbere urumva ntavuga ko rero bikoze none se reka nkubaze ikibazo ese bwa mbere mu bikora ko mwe mufite imyaka 10 mwabikoreye hehe kagwe ni wese aya niko akodana ahubwo se babikorwa babiteguye gutema mu mwisi abantu by'abakoni muba muri gukina saye mukwiye kwishishanya n'abana gutyo ugasanga abo bana nyine hase hashya uko nuko nkuko byageze ariko nawe twarakundanaga kwa ko ndiye harimo akantu k'agakundo none se reka nkubaze ko bajya bavuga ngo iyo ukoze iriya gahunda yo gusugura umuntu arababara cyane warababaye ko yari umwana mugenzi wawe cyangwa ntabwo yigeze ubabara amaraso yaraje cyangwa ntabwo yaje cyane nta maraso yaje ariko ntabwo nibuka nimba narababaye icyo nzi cyane amaraso ariko amaraso yaje ku muntu nyine uwo ngo witwa Madiba wa kabiri ngo ni Brezi ahubwo Madiba niwe wagusujuye undi wundi witwa Brezi niwe twabyaranye twabyaranye mfite umwana w'imyaka 3 ugiye kuzuza imyaka 4 ya sasa Madiba mubikora bwa mbere wabashije kugenda neza kuko niwe nk'ariwe wagusugiye kuko umwana w'imyaka 10 byaragoranye abandi bantu ubwo ndi kuvuga uri mu mashini ariko na nyuma mushimu wite ku Imana reba fani Imana ibaha umugabo ejo mukamura ejo mukabona undi mugabo ejo mukamura undi mbese Imana ihora ibahindurira amateka abandi bantu kuri mwiza ntabwo murabuzwa nande shamu tiyori na mbere nange ukarana na Madiba ikintu cyabaye murakundana na Breze nyine twaje gukundana ariko aho tubikora n'ubundi nabwo narababaye n'ubundi biva amaraso sinzi ukuntu byagenze sinzi impamvu utandukana na Madiba twabikoze rimwe noneho nyuma hacamo nk'amezi angahe nkundana n'umuntu papa w'umwana wanjye ariko tubikoze bwa mbere narababaye n'ayo maraso araza usize impamvu ubwo wari utarafunguka neza nyuma y'amezi atandatu umaze kubyara hashize amezi atandatu umwana wanjye afite amezi atandatu ubwo nabikoze kuva icyo gihe ntabwo ndajya kubikora Stephanie umugabo wawe bimeze bite mwabyaranye umugabo wanjye nawe ntabwo mba nzi amakuru ejo bundi yaranyishe aragufasha ejo bundi yaramitanye ngo umwana we kandi umwana atarigeze amufasha n'umutwari we akorera abagabo barasetse ngiye rwose Imana niba ishaka umwana ntabwo nshaka umugabo umeze siyumubeye usibye na se igihumbi yanyoherereje kuri telefone yonyine no kujya kubyara n'umuntu wamfashije umubyara ntacyo namufasha agura ibikoresho yishyura ibitaro akora buri kimwe na n'ubu ngo umwana ari mu ntara kwa mama nyine ndamufasha nkohereza amafaranga kugira ngo mama abashe niyo mpamvu ntabwo mu diaspora ubwo niwe muntu w'umugabo
ane ikindi numu mama ari wamfashije umu diaspora ikindi ejo bundi yaraje nyanzamo ngo ashaka umwana wa ndavuga ati baranasanze baranabyibagiye nangu ati jya kuri libu jya kundega siyobeshe ahari hose nimba ari no kumva kino kiganiro umwana wanjye kuna yamvunye kuno wagiye unteranuka amafaranga yaga yafite nawe diaspora akamuremera ati tunga abana bawe ariko wakanga icyo kintu fani icyo kintu shaba birababaza fata akanga yanyiza akayajyana hehe mu bagore umwana wanjye bari kubwirwa bakatwirukana no mu nzu icyo gihe batwirukanye mu nzu ibintu byose nta n'ikintu nazunguzaga imyenda abantu baraniga baraniga telefone barayinyaka imyenda barayinyaka amafaranga nakorewe munsi byose barayinyaka burepfa na ruguru mana yanjye nawe muzungu za yene ariko ejo bundi araza ngo ashake iki nshuti yanjye reka ubwire umugore umumama n'umwana we kugira ngo umumama n'umwana we bigire mwagurana ni byonyine byambaye n'ibyo byatumye ntandukana ariko na n'ubi sa na n'izi saha bigambabaza kuba umugabo akagutenda bagiye bavuga gira uti inzererezi y'umugabo ikaza ikaza mukagira ibyo mukorana mukagira icyo mwunguka ku muntu utanya ko kwihakana ibyo ntashobora no kugufasha nta mapampa nta bamuhaga amafaranga abadiaspora bari bashije kunyandikira bambwiye ati banyeretse na screenshot z'ibipapuro bagiye bamwereza bya Western Union weho kuko afite umwana wa Oliver afite umwana we nanjye akaba afite umwana we ati nabohereje amafaranga ya minivare nako yanoza ya mituweli z'abana amafaranga yo kugira ute noneho turumirwa umutipe n'atanu sibye yose baramwoherezaga noneho amazina ye ndayazi yose umuntu yakoresheje amafaranga sakoresha amazina yawe umudiaspora screenshot zose yarazimaye ndavuga uyu ni umugabo niki ntagira ni mu bana be yabyaye ntitavuga ati ramfashe umwanzuro none ejo bundi yaje ariko mbwira umwana wanjye nambwira ati nimba ushaka kubona uburakari bw'umubyeyi umwana wongera uvuga umwana wawe noneho yibeshye gato yibeshye gato kanabona ko ni nguza ngo ufata ngo reka ngo nyamuneka ngo ntizaho gato ngo ndayazira ijoro ntabwo kumuraza mufashe ntabwo reka nkubwire jya kunywa amabyi yawe n'urabizi urarane nayo noneho nari namwemereye no kuzajya mfata umwana gabira ni ubugoryi urumva nari namwemereye kuzajya mfata umwana nkamumushyira akamusura wenda tukirwana nyine ariko nkicaraho ngaho akamusura bakaganira wenda akakina nk'umwana na se ubundi ngo nyahamucyura ariko kuva yavuga biriya bintu ngo ashaka ngo iki nahise nsinya izo nta natike wajya guma ariko ni no kuvuga ngo uzongera no kumubona bizakugora muhungu nyine nanone fani dore ikintu kibabaza iyo nyine uvuze ngo reka ngundire umwana wanjye ntabonane na papa we nese papa we ko ashaka kumutwara ikintu kibabaza mbere na mbere agusaba nyine nka papa akavuga ati ndashaka papa noneho tekereza ariko kuba umwana yakura inshuti yanjye icyo kintu kibabaza umwana agakura atabona papa we igosha ni ikintu kiba kibabaje birababaza umwana agakura warakubaza ngo papa cyamani niyo mpamvu kutagira umugabo hari birababaza mu gihe cy'amashuri kikagera ukabura n'umuntu wagufasha ngo ubone minerivari ibintu byose ubwiye papa ubwiye mama cyamani biba bikoye ukibaza gute uyu mugabo agutera inda mani mwarishimanye mwarakoranye buri kimwe mani yarangiza akagutererana nari kuca mani cyakoze ikintu nasabira abagabo aho ni bakora nk'iby'imana ikibana mani ikibana ni imbobo z'abagabo ntabwo ari abagabo ariko nanone ukavuga ngo si umwana we za mwima papa manuka burantu bibere mfunisha nicyo kintu kimbabaza tuni ihangane ko iyo ngiye kurira njya mu mashuka nkayariramo gato nayiza nkajya kumesa nkanika ihangane mwana bariya abantu babari imbwa mwana ni ukubabona mu ipantaro nibyo njya nivugira ukifata ukagenda urumva ukifata ukagenda ugafata umwana w'abandi w'umukobwa ukajya kumutereta uri inyana y'imbwa uri umukaritasi
nta kintu wifitiye nta kintu wibereyeho ugafata umwana w'abandi ngo mugiye mu rukundo warangiza ukamushukashuka ejo warangiza ukamutera inda ari byo by'ibingibi bivamo mu kuba uyu nguyu afite agahinda ubona ari kurira ntabwo ari kurira kubera ko yishimye ari kurira kuko ababaye ugafata umwana w'abandi ejo yaryaga ifiriti akarenzaho n'ifi n'inyama warangiza akajya kwikorera agataro moshera mwagabanyije izo ntuza zanyu mwirwa mugenda mureresa mugashaka ahandi hantu muzishyira cyangwa mukajya muzishyira mu mazi zigahora noneho mukabona kwitekereza nimba uzi ko udashoboye kurera umwana wabyara wikongera wijya gufata umwana w'abandi w'umukobwa ngo umwambure ubuzima bwiwe ngo ugiye kumushyira mu rukundo umubeshyabeshye dore ko nawe bigira imitima yoroshye noneho nurangiza ejo umutera inda yangare iwabo bamwirukane ajye kurara mu bigunda kandi yari afite igitanda cyiza gishashe neza araramo arya ifi n'ifiriti ku gihe yoga amazi ashyushye mani ibintu umukora imana izabibabaza mwanya na zimbwamo si n'ibyo njyewe naravuze nafashe umwanzuro ndavuga umugabo wese cyangwa umusore wese uzaza kuntera inda uzi neza yuko azakunda umwana wanjye uwo nguwo ariko n'ubu udafite gahunda yo gukunda umwana wanjye ngumve ko uzakunda umwana uzabyara gusa sinzigera girana gahunda nawe uko niko kuri umuntu uzagukunda wese azagukundira umwana umuntu wese uzagukunda adakunze umwana wawe uwo nguwo ntushaka kuzamureka kuko ndumva nta kintu azaba amaze izina ry'imana umwana ni uwa mbere nubwo muzabyana ibaze nk'aho mama wawe yaba agufite wenyine uri umwana umwe kinege rukumbi warangiza yashaka papa yashaka undi mugabo uwo mugabo akajya gufata nabi bifate gutyo nk'aho ari wowe wabaye uwo mwana mujye mujya no mu kigero cy'abana n'ababyere nzababwira ngeze ryari ni ukwihangana nyine ni ibintu biba bitoroshye umwana genda ajya mu mashuka nkarira gato nkajya gufura nkanika ni uko ufa ni nyine impamvu nyine ni ukuvuga ngo wari ubikomojeho nyine bikakabyibuka nyine ntabwo ndihangana yego ariko ntabwo nyine kajya kabura nanabwira nk'abakobwa baba barabyagiye iwawe wa mugani bagira inama mujye mukomeza mukunda abana banyu urumva utitaye ngo papa we ngo bamujyanye muri gereza utitaye ngo papa we yanze kumfasha utitaye ngo mani nyine ugakunda umwana wawe uko byagenda kose kuko uwo mugabo uhora akubwira ngo aragukunda shimi yanjye ntago wagukunda nibyo ako kanya nibyo mu buriri urumva ubute ubu uri gutoteza umwana wawe uri kumufata nabi we mugomeze umukunde aho gomeze ukunde umwana wawe kuko niwe nyine ugukunda nawe